Aya basasa hakuno aragenda rwose asuhuza abantu. Yageze muri karitsiye atashye, kumbe hano hari umusoje ati: "Komera nyakubahwa." Yewe, waba uzira hano nta muntu utakuzi. Sasa aza kwikarabira aho ngaho mu maso, gusa bakomeje kugenda bamwitera rwose umuntu atanazi. Aha ngaha hari agapapuro katakaye, sasa aragatora. Mugenzi, kugira gutya kureba imbere neza hari publiphone. Aza aha ngaha ku gapubliphone arahamagara rwose, dore ngo arahamagara wa rwose w'umukobwa Pretty Zinta. Aha ngaha nyina sasa wa Pretty Zinta aza aha ngaha Hello? kwitaba. Yewe, hello, hello, yewe, yewe, yewe. Undi ntiyavuga. Umukobwa arahangaha yigunze, azi ko igisore cyamusize. Yongera ahamagara bwa kabiri. Ye muke, ntabwo ushaka kwitaba, reka ajye kwitaba, nta ribi. Garuka ahangaha, nyina Hello? arataba, gusa undi ntashaka kuvuga. Bike neza, nyina w'umukobwa ntashaka rwose yuko umukobwa yakomeza kuzuzanya n'iki gisore bari kwitira ahangaha ngo ni Rohit cyatege bigani. Nibabaze mwishyura ngahe? Oya rwose nyakubahwa Rohit, nta mpamvu zo kuba wanyishyura rwose. Zeka imikino nawe uzi neza rwose yuko uri mu bantu bagize uruhare kugira ngo rwose iyi publiphone irimo irahanga wanteye inkunga. Jeep में बैठ जाइए। Hano hashobora kuba hari ifoto yanjye ahantu hose. ये गाड़ी की चोरी का क्या मामला है? Hano ibintu kibazo ati tugere Rohit, ati rwose nyakubahwa tugere kuri sitasiyo hose, byose ndibuze kubi nabikubwira. Zakize yuko baje kugifata ngo bajye kugifunga. Oya rwose, nta mpamvu zo kujya kuri sitasiyo za polisi. Icyari kizanye aha ngaha, numvise amakuru rwose ko akamodoka kawe kapfuye. Ndashaka kuba nakugera rwose mu rugo nkaguherekeza mu kamodoka, nkaguha lifuti, ubundi rwose nkakugeza mu rugo, nta ribi. Aya yureka se nkijyana. Oya, nta ribi, yinjira rwose, ndaguha lifuti Rohit. Sasa bakomeje kumwitira umugabo atanazi ngo ni Rohit. Ireba aha ngaha, ireba mu kirahure cy'imodokari muri rétroviseur, kambayeho tu, kambayeho. Sasa baramuzanye kuri, sasa ni muri padagari hari ikomeza cyangwa kuri sitasiyo za polisi, bamuzanye mu gikari shaho gikomeye, ahantu hakomakomeye.